Bibiliya Yera, Itangiriro igice cya 23. Sara arapfa, Aburahamu agura ubuvumo bwo kumuhambamo. Sara yaramye imyaka 127, iyo niyo myaka Sara yaramye. Sara apfira i Kiriyataruba, aho ni Heburoni mu gihugu cy'i Kanani. Aburahamu aza kuborogera Sara amuririra. Aburahamu arahaguruka ava ku ntumbi ye, abwira Abaheti ati: "Ndi umushyitsi n'umusuhuke muri mwe, mumpe gakondo yo guhambamo, mpambe umupfu wanjye mwivane mu maso." Abaheti basubiza Aburahamu bati: "Databuja utwumve, uri umuntu ukomeye cyane muri twe, uhambe umupfu wawe mu mva yacu uri buhitemo muri zose, ntawo muri twe uri bukwime imva ye ngo we guhambamo umupfu wawe." Aburahamu arahaguruka yikubita imbere ya bene igihugu, nibo Baheti, avugana nabo arababwira ati: "Nimwemera yuko mpamba umupfu wanjye ngo mwivane mu maso, munyumvire, munyingingire Efuroni mwene Sohari amuhe ubuvumo bw'i Makipela afite buri ku mpera y'isambu ye, abungurishirize hagati yanyu igiciro kibukwiriye kitagabanije bube gakondo yo guhambamo." Efuroni yari yicaye hagati mu Baheti. Efuroni Umuheti asubiza Aburahamu, Abaheti bamwumva, abinjiraga mu irembo ry'umudugudu wabo bose ati: "Ahubwo databuja nyumva, iyo sambu ndayiguhaye n'ubuvumo burimo ndabuguhaye, mbiguhereye imbere y'abo ubwoko bwacu, hamba umupfu wawe." Aburahamu yikubita imbere ya bene igihugu, abwira Efuroni bene igihugu bamwumva ati: "Ndakwinginze nyumvira, ndakwishyura igiciro cy'iyo sambu, cyemere nkiguhe mpambe umupfu wanjye." Efuroni asubiza Aburahamu ati: "Databuja nyumvira, agasambu kaguze shekeli 400 z'ifeza kanteranya nawe? Nuko hamba umupfu wawe." Aburahamu yumvira Efuroni, agerera Efuroni ifeza avuze, Abaheti bamwumva. Shekeli 400 z'ifeza zemerwa n'abagenza. Nuko isambu ya Efuroni yari i Makipela iri imbere y'Imamure, yo n'ubuvumo burimo n'ibiti byo muri yo byose byayigotaga hose ku mpera yayo, bikomerezwa Aburahamu kuba gakondo ye imbere y'Abaheti, imbere y'abinjiraga mu irembo ry'umudugudu wabo bose. Hanyuma y'ibyo Aburahamu ahamba Sara umugore we muri ubwo buvumo bwo mu isambu y'i Makipela iri imbere y'Imamure, niho Heburoni mu gihugu cy'i Kanani. Nuko Abaheti bakomereza Aburahamu iyo sambu n'ubuvumo buyirimo kuba gakondo yo guhambamo.